Ndagushimiye nkwifurije kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe udahwema kubana n'umuco wacu TV kamwe na radio televiziyo Nuru ya Mashariki. Turi ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa kabiri 2024 tuje mu makuru yacu ya nijoro. Sentamura amahoro? Ni amahoro mushakamba namwe murandi. Natwe turandi rwose. Yego. Ibyishimo igoma byari birenze noneho binahura nuko muri Kivu y'Amajyepfo intare za Sarambwe nazo rwose zikomeje gukubita umwanzi zitamubabarira. Igihugu kiragenda kiba Kigali. Rwose kugira ngo Gisekedi noneho harashira. Ngira ngo ibyo twakavuze ni byinshi, gusa natunguwe n'ikintu cyitwa ishyari rya Radio Kapi umenya iraza kwituritsa. None se abantu bari kubyina kuri stade, nanjye nigeze kubibona. ugiye gufunga amaduka, ugiye gufotora amaduka atagize ati ngo ahantu hose ngo habaye ngo minuza ngo kubera ngo irungu rimeze nabi mu mujyi kubera inama ya M23 kandi abaturage bayishimiye. Ukibaza abo bantu ibintu barimo rwose bikakuyobera. Gusa nyine abantu bose bagikorera mu kwaha kwa Kinshasa, Yego. nta byishimo nibashaka babe nka Micombero nanuze. Niko bashatse no bifuza ko bitagenda neza Muri bya binyoma byabo. bavuga ngo inama irapfubye. Yego. Ibinyoma byabo byari byinshi. Byari byinshi cyane pe. Ibinyoma byari byinshi bishoboka. Gusa nyine navuga ngo batsinzwe. Batsinzwe baracyatsindwa kuko bakomeje no gushotora. Biza kugira biza kubaviramo gukubitwa, bagenda bakubitwa ibindi bice bigenda bifatwa. Ubwo bukabirimo ikintu cy'icyoba cyane. Harimo ubwoba urumva kugera Gatana. Ngiye nabonye mu video za M23 iri Gatana mu birometero nk'icumi gusa kugera Bukavu, sinzi niba nabyo bigeramo. Rero ntabwo babura kugira ubwoba. Yego. Birumvikana. Twinjire mu makuru rero kugira ngo tuyavugeho, tuyabatangarize, tunayasesengure cyane ko amasaha tuyinjiremo. Dufite ingingo zigera kuri 3. Ingingo ya mbere iravuga ku birori Goma byari ibyishimo bisendereye mu baturage na M23 kuri stade. Tugenekereje buriya ni mu Kinyarwanda ni stade y'ubumwe. Yego, ni stade y'ubumwe. Ni stade y'ubumwe. Noneho ingingo yindi ikurikiraho M23 yafashe Gatana hafi cyane ikibuga cy'indege cya Kavumu, byongera ubwoba muri Bukavu. Hariho n'abavuga ko noneho ngo Kavumu yafashwe ariko nta gihamya kibigaragaza kiraboneka. Kavumu byaho ntirafatwe, yifatwa tuba twabimenye kandi biba byasakuje. Ntabwo Kavumu ari ahantu hafatwa ngo biceceke bityo. Ikindi kibuga cy'indege ni ikintu gikomeye. Ntabwo ikibuga cy'indege cyafatwa. Ariko niyo yaba itarafatwa ntabwo yorohewe. No, ihari idahari. Niko bimeze. Ntabwo byoroshye kuko urabona haba hagoswe. Bahagose. Nawe tekereza ikibuga cy'indege kiri mu birometero 4. Yego. Na M23 kandi cyitwa ngo ni icya FARDC. Birumvikana rero cyane.
indi ngingo rero hari ingingo ivuga ko Afurika y'Epfo yashyizeho icyunamo mu gihe abo yunamira batarabasha kubakura igoma. perezida ibintu byabaye biteye ubwoba. Yego. Yabitangarije mu nama ishingamategeko Yego. ariko abadepite bazamuye amajwi ariko uvuga ati abantu bari mu butumwa bw'amahoro abandi batera induru. gusa nyine nk'ijambo rya perezida ntiryari gucikamo bavuga ko bari mu butumwa bw'amahoro ryarogowe, abandi bakavuga bati murabeshya. hanyuma ubwo nibyo batsindiye. nk'ijambo urumva ijambo rya perezida ntiryahagarara ariko byarogowe kandi ni ibintu ubona ko bizafata indi ntera cyane. twitege iki rero noneho kuri ya ntambara igiye kuvuka hariya hagati y'ubuyobozi bwa Afurika y'Epfo? nta kindi cyo kwitega yego, usibye ku kuba iri shyaka riri ku butegetsi yego, ahazaza haryo rwose ntaho mbona. nyuma y'uyu perezida uriho urebye nabi binashoboka bamweguza. yego, wenda bashobora kutazabigeraho ariko nyuma yaho iri shyaka biragoye ko rizongera kubona umwanya ku butegetsi. yego. hanyuma se kuba barimo bagira icyunamo cy'abantu batarabona imibiri yabo batazi ngo ni bande? kiriya ni igitutu bari guterwa, uyu mugabo ari guterwa n'ibiri hariya. yego. agahitamo gushaka ibyo akora. ngo urumva kuvuga ngo ushyizeho icyunamo ni ukujijisha amafamiye cyangwa imiryango y'abo bantu kugira ngo barebe ko yabacubya bareka gukomeza kuzamura amajwi. ariko ngira ngo ibi byo nta kintu biri bubamarire, kuko umuturage utarabona abe kumubwira ngo ajye mu cyunamo ni ikibazo cyane. yego. none nta makuru noneho y'abariya abantu babo baguye hariya ndetse n'abasigaye bazima? ntako batari kugira ngo barebe ko baca muri MONUSCO babona iriya mirambo byaranze. babuze amajyo. hanyuma se kwizeza abadepite ngira ngo abadepite kurakara barakajwe n'uko baba babizeje ko iriya mibiri iza. ngira ngo hari n'itangazo ryasohotse mu shakamba. iyi tangazo wenda turi buze kurinyuramo. yego. gusa buriya wenda wasanga hari izindi sitarateji, ariko mu gihe nyumva amajwi y'uriya mugabo Ramaphosa, cyangwa akaba yiteze ko turi ku 8 bafite inama, akaba yiteze ko azatakamba hakaba hava igisubizo. twizere igisubizo se muri iriya nama cyangwa twitege ko wenda hari ibindi bizakurikiraho bijyanye nabyo kugira ngo babone bariya abantu? kuko mushakamba ngira ngo iriya nama sinzi, twizeye igisubizo kizava muri iriya nama bimeze nka bya bindi Tshisekedi yizera ko wenda imyanzuro ihuza u Rwanda na Congo ishobora guhagarika intambara ya M23. arega hariya naca bugufi. sinzi niba aho ngaho unyumva. ndakumva ariko ikiriho ni kimwe. icyo nshatse kuvuga, ufite bariya bantu bariya basirikare ba Afurika y'Epfo ntabwo azaba ari muri iriya nama y'ishaka.
ikiriho yongeye perezida wa afurika y'epfo azaba ari muri iyo nama kandi ashobora kureba ahamureba. ndabyumva ariko ikiriho banza unyumve. bariya basirikare ba afurika y'epfo bafitwe na M23. ibyo rero icyo nkubwira kwizera ko iriya nama izavamo umwanzuro, inama itarimo M23 idahagarariwe, ibyo numva sinzi, ndabishidikanyaho. M23 musaba acyubahirije guhaguruka bakajyana n'ibyabo nta ntwaro batwaye, usibye imitwe yabo wenda n'udukapu turimo pasiporo n'utwenda tw'imbere. ntabwo kugeza n'ubu ngubu uranyumva, kuko ahantu usubiza inzira urimo usubiza ntabwo ugiye nishyikira. ntuyishyikira, ariko iyo habaye inama nk'iriya kuvuga bariya abantu bafitwe na afurika y'epfo, nibyo na M23. iyo habaye inama nk'iriya y'abaperezida, perezida ashobora gutanga igitekerezo cyangwa icyifuzo cye, abandi baperezida bakakimusubiza bagendeye ku byo M23 isaba. niba yararekuye abandi basirikare batandukanye b'ibindi bihugu barimo n'abacancuro, ibyo yagendeyeho ibarekura n'uburyo yabarekuye. afurika y'epfo igiye mu iyo nama ivuga ati turabyemeye kuko twabanje kuzana amananiza mutwingingire M23 barekure nk'uko yarekuye abandi, byakoroha barekurwa. ni icyo ngicyo gituma mvuga nti natakamba agaca bugufi bazarekurwa rwose. azatakambira nde buriya? hazaba ari abaperezida batandukanye barimo na nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda. bazatakambira bari gukoresha inama, umukuru wa EAC n'umukuru wa SADC, ariko ari nako abwira cyane nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda kuko ari gufite inzira. ubwo bazamuvugira cyane, bazamuvuganira ibuharantaka rwose. reka dukomeze twinjire mu makuru. kuma mu nama byari byifashe bite? byari ibyishimo bidasanzwe, abaturage bari banezerewe uburyo burenze ubwo abantu batekereza. baririmba AFC, baririmba umunezero, sisi wenyewe, ndetse n'izindi ndirimbo zitandukanye. byari ibidasanzwe kubera ko uri ngoma yagaragaye abyina, banaririmba oye oye oye, iriya ndirimbo imenyerewe cyane mu bijyanye n'umupira w'amaguru. baririmbaga iyi ndirimbo Colonel Nsabimana, urabizi na mobilizasiyo ye, yari ari muri nuza sisi wenyewe. Colonel nanga ati murashaka tugume hano i Goma? ati turashaka kujya i Kinshasa. bagaragaje abayobozi bose bahari ba Kivu ya ruguru, ndetse banagaragaza abantuza n'ababurugumesitiri. kabonye ko mu makote meza bambaye bari smart, nta gikabyo cyane. guverineri yari ahari, visi guverineri ushinzwe politike na visi guverineri wa ekonomi, nabonye rwose bose bari bahari bameze neza cyane. ngira ngo hari kimwe mu bintu by'ingenzi, ni ijambo rya visi guverineri, irya guverineri nako wabwiye. ni ibintu tuvuga buri munsi tuti ubuhunzi bugiye gucika muri aka karere. yabwiye abaturage ko
abari mu nkambi bitegura gutaha. yego ngira ngo ni amajwi ufite ushobora gukina abantu bakabyumva mu ijwi rya Koroneli Bahati. Benshi Guverineri Bahati, yego nubwo bamwe bavuga ngo ni koroneli, nta gihamya ndabona ihagije, yego ariko byo ntitubitindaho cyane, ahubwo rya Guverineri Bahati rirazwi. Uyu Guverineri Bahati wenda mbivugeho, yigeze kubaho, nabonye noneho confirmation cyangwa gihamya kingaragaza ko yigeze atangwa nk'umukandida wa CNDP, nk'umukandida yiyamamaje nk'umukandida wa CNDP mu bakandida depite. yego Reka nanaguye gihamya. reka tubanze tumwumve. Tubanze tumwumve rwose. yego tumushyireho, ngira ngo ni Ikinyarwanda cyane rwose, nta gusemura bisaba. nta gusemura bikenewe. yego abakongomani bose abari hano mu nkambi hano bose iwabo, abari mu makambi nabo bose tugiye kubashakira umutekano kugira basubire iwabo. uyu mujyi wa hano urimo ibibazo bitatu. abicanyi bari bafungiwemo, abo bicanyi bose barafungiwe, bari hanze, baratorotse. leta yarabafungiye mbere yuko tugera hano. hakaba abazarenzi, hakaba FDLR, hakaba abamerceneri. icya mbere tugiye gukorana n'inzego z'ibanze kugira abantu bose, tugiye gukorana n'inzego z'ibanze kugira amabandi yose tuyafate, tuzanire abaturage bacu umutekano. amwumvise birasobanutse. Ati mwitegure, tugiye gushyiraho umutekano, mutahe iwanyu. Ati ubu amabandi menshi FDLR nyinshi twarazifashe, ariko tugiye gukaza inzego z'umutekano, amabandi yandi akiri muri Igoma tuyafate. Mushakamba atubwiye ikintu tutari tunazi. avuzemo ko hakirimo abacanshuro. Bamara abacanshuro bakihishahisha mu nzu. Birumvikana. Urumva hari inuza nyinshi. yego harimo abicanyi benshi. Ntabwo bose mu minsi 10 gusa baba bashizemo, ntabwo baba bavuye kwizima. yego gusa nyine ku neza cyangwa ku nabi bagomba kuvamo. yego Mushakamba rero nk'uko wabivuga guti yigeze kwiyamamaza koko. ndabona koko ari byo yiyamamaje, ari umukandida wa CNDP. ndabona yarabonye amajwi 48%. sinzi ko rero yaba icyo gihe yaratowe yaratambutse, icyo gihe yatambuka, ariko batwumuzi ku rutonde bari kuba babivuga. ariko ikigaragara yari yamamaje koko, aragaragara kuri lisite y'itora, lisite y'abakandida. yego ndumva twareba nanone mu bindi byabayeho. Koroneli nanga kubwira abaturage ko, cyangwa n'abaturage gushyigikira ko gahunda ari paka Kinshasa, birasobanura iki? icyo bisobanura, ibi ngibi ntabwo yahwemye kubivuga. yego imbwirwaruhame ze zose avuga ko ari ugukomeza hafi ari Kinshasa. yego hafi ari Kinshasa, ngira ngo biriya icyo bigaragaza ko urugendo rugihari, rukomeje. yego ikindi bigaragaza ni uko nyuma ya Kivu y'Amajyaruguru dushobora kubona Kivu y'Amajyepfo bagezemo, bishobora kuzamuka bikazazotopera za Ituri ruguru. yego bishobora kwinjira muri za Copo byose. yego hari ubutumwa buri imbere yawe
yego bugaragaza uko inama ibyibanzweho mu nama cyangwa se ibyavuzweho uko inama byagenze. ngo ni ingingo z'ingenzi umuntu yazirikana zo mu nama yabaye hari i Goma. Gusa wenda mu gihe tutarazigeraho ndazireba ndazifite imbere yanjye. yego icyo nshaka kuvuga yego tutabeshya tutagiye no mu bindi M23 yatsinze Kinshasa cy'umutwe izanayibabaza igihe kinini imyaka yose. yatsinze mbere aho bashyiraho guverineri bombi wa Kinshasa akajya mu bishokoro. buriya hari ikintu utabonye mbega asigara yicaye ku ntebe ya guverineri hariya mu murwa. ibitangazamakuru byose yego aho biva bikagera byakoranye byose biza gukavaringa uyu muhango. bya bindi mpuzamahanga abanyamakuru b'abazungu yego ba bandi bajyaga bariye amafaranga ya Gisekedi yo gusubya M23 bose bakize ukuri hasi by'abapfu biribwa n'abapfumu. bari bahari batangaza ibihari biri kuba bashyira ukuri hasi. barangije mbona umwe mu banyekongo yafotoye imodoka ya gisirikare ya M23 yari itwaye abanyamakuru. urumva kugira bajye mu modoka ubu n'uburyo bakamera neza biganjemo abo mpuzamahanga ariko bamenye ko na Micombero yari ahari. Micombero yaje Micombero yari ahari kandi ari we mandwa yabo. ariko ni byiza reka abone ibyo babwira. ibyo rero byababaje cyane bitakuyeho ko nanone habayeho kubyina. Lawrence Kanyuka agaragaye abyina ceza n'abandi bagiye batandukanye bose umunezero wari wose. byiza cyane gusa barangije barabeshya ngo hari abazarendo ngo bari bagiye kubihungabanya kandi rwose umva nta n'igipirizo cyapfumutse. kuba yageze babujijwe n'iki? bumiwe babujijwe n'iki kubihungabanya? ni uko nta bushobozi bafite. umugabo yararirimbye ngo uwagutsinze ntawe yagiye. ntawe yagiye cyo. noneho mu minsi 10 gusa. twikomereze rero reka dukomeze turebe ibyo bintu by'ingenzi byo kureba byagarutsweho mu nama cyangwa byafashwe mu nama. ingenzi byagarutsweho reka tubirebe. ndabona bigera kuri 7. bigera muri 7 biri mu rurimi rw'igifaransa. icya mbere présentation du nouveau gouvernement provincial du Nord Kivu avec le nouveau maire de Goma, du nouveau gouverneur du Nord Kivu, des administrateurs des territoires et autres. ukuvuga hano muri make hagaragajwe bariya abayobozi bashyizweho guhera kuri guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru twamuvuze ni Bahati Musanga. abamwungirije harimo Manzi Wili, harimo na Amani Bahati Shadrack. yego Wili akaba ashinzwe kugira ngo ni ibijyanye na politike, amategeko, yego n'iki kindi n'ubutegetsi. yego diplomasi ni politike, administration n'amategeko. urumva rero undi nawe uriya Amani Bahati Shadrack yahoze ari na depite muri leta yo kwa Kisekedi. we ashinzwe ibijyanye n'imari, yego amafaranga. ubwo rero tuzi imari, ibintu by'imitungo byose biza mu nshingano ze, yego ndetse n'iterambere.
abandi berekanwe harimo ba administrateur, harimo ba burugumestre rero na administrateur aho batandukaniye. Administrateur ayobora territoire, yego, burugumestre akayobora commune. Icya kabiri rero, yego, ils ont dit que les cours doivent reprendre le lundi prochain aux écoles primaires, secondaires et universitaires. Mushakamba hano bemeje ko amashuri agomba gutangira ku wa mbere ku nzego zose, yego, kuzamuka kugera sinirwa ntondagura kugera no kuri kaminuza, yego. aha rero birahabanye Mushakamba, hari ibintu bihabanye. Ibintu bihabanye ngiye kuvuga ni uko kaminuza zo mu gice kiyoborwa na Kisekedi hariya i Bukavu zo zasohoye amatangazo afunga. Nibyo. Aho ngaho ndavuga nka za Isiteme ni kaminuza, ni ishuri rikuru ry'ubuvuzi bw'abantu, ariko uvuga Institut Supérieur de Technique Médicale, hari ISDR ibijyanye n'iterambere ry'icyaro, Institut Supérieur de Développement Rural, hari na ICB, yego, Université Catholique de Bukavu. Ayo mashuri yose ya kaminuza ndetse n'andi yahagaritse, yego, bitewe n'impungenge bafite. Igoma ni impundu, i Bukavu ni amarira. Ariko nabo bazabohorwa vuba. Kwa Ntangana ni impundu, kwa Kisekedi ni amarira. Yego. Ubwo rero ntabwo byoroshye Mushakamba. Ikindi cya gatatu, circulation doit être 24 heures sur 24 heures. Même les motos sont dorénavant autorisées à rouler après 18 heures. Ibintu bitabagaho. Niyo ngo umuntu hariho gutembera, kugenda zajya biba amasaha 24 kuri 24. Bya bindi byo kwa Kisekedi byo guhagarika ubuzima ngo moto nizitaye saa, ugasanga saa 11 zagera abantu barimo basiganwa na yasa. Byashizweho na Cyumwami. Ariko Mushakamba ahangaha icyo nibazo, yawe n'ubuhahirane bugiye kuhazamukira, kuko hari isaha ya saa 9 hariya kuri za douane kuri ya mipaka yombi z'u Rwanda na Congo. Yego. Usanga saa 9 abantu biruka, umuntu ashobora no gusitara amano rwose. Iyo saa yahise yibagirana. Ubwo saa 9 irahita ivaho nayo. Yanavuyeho. Kuko numvise bera nuko tuvuza abandi, ariko nabonye umuvugizi wungirije mu bya politiki yahaye ikaze abantu b'u Rwanda ngo bajye basura hariya. Yego. Urumva rero ko ya masaha araza kuva byanze bikunze. Icya kane, ils ont dit qu'ils vont faire l'effort de ramener le taux de change à 1000 francs congolais pour $1, soit 20 000 francs congolais pour $20. Ubundi idolari ryari rigeze ku bihumbi ngira ngo 2 hafi 3. Noneho ngo mu by'ubukungu bashobora kuzarimanura rwose ku buryo idolari risigara ringana n'igihumbi cy'amafaranga y'amakongomani. Ni igihumbi bavuze cyane. Ni igihumbi cy'amadolari. Bazabakoze kongeramo ngo une promesse très acclamée par le public. Ni icyifuzo abaturage bishimiye bahaye n'amashyi. Gatanu, ils ont promis de donner du boulot aux jeunes. Basezeraniye urubyiruko ko bazaruha akazi. Gatandatu, ils ont demandé s'il y a ceux qui veulent rejoindre leur armée, devenir policier ou roulage,
certains jeunes ont manifesté cette volonté. Ils ont demandé aux volontaires d'avancer et certains jeunes l'ont fait rejoignant même la tribune. Basabye abantu ko bakwiyandikisha mu gisirikare cyabo. Ni igisirikare cya ARCM 23. Basaba ko baba abapolisi. Yego. Banabasaba ko baba abo bita baruraje, ni abakora muri biriya bya traffic. Gucunga umutekano wo mu muhanda. Urubyiruko rumwe rugaragaza ubushake. Babasaba abafite ubushake ko bakwigira imbere bakigaragaza. Urubyiruko rumwe rero rwinshi ngo rujya imbere, guhagarara imbere rugira ngo rwigaragaze ko rufite ubwo bushake. Yego. Karindwi rero, pour les activités sportives il n'ont rien. Ni ukuvuga ntacyo bavuze ku bijyanye na siporo, ariko si ukuvuga ko batabitekereza, buriya nabyo biriho. Ko siporo nayo ni ubuzima. Yego. Dossier à suivre, nous observons seulement. Ati ibikurikiraho turitegereza gusa, turitegereza ngo turebe. Visitez la page pour plus d'actualité, abonnez-vous. Iki ni ibijyanye n'ikinyamakuru cyasohoye amakuru. Yego. Yego. Uko niko byifashe, bagomba gutaha birumvikana uko byagenda kose. Mbuze gutaha nako ibyo bigomba kubahirizwa, ni inkuru nari maze kureba kunyuzamo amaso. Ubundi buze gukomozaho mu kanya. Nuko byagenda kose impinduramatwara yaraje kandi irashimishije. Nahoze ndeba mu bitangazamakuru mpuzamahanga nka AFP ndetse n'ibindi byashyize amavideo ku mbuga nkoranyambaga. Yego. Umva ndakubwiza ukuri ngo abantu bose bumiwe muri commentaire bati abasaba rebere nk'uko mubivuga, aba ni aba patriotisme, aba ni aba revolutionnaire. Ubona ko abantu batunguwe n'uburyo M23 yishimiwe, uburyo yakiriwe. Abandi bati Kisekedi koko ni criminel, Kisekedi koko ntakunzwe, Kisekedi koko ni mubi. Yego. Urumva ko ikintu kiriho ni kimwe. M23 yatsinze Kisekedi cy'umutwe mu gihe wari gushyiraho amafaranga ngo bafate nanga amureba mu gihugu cye. Barashyiraho abayobozi. Yicaye Igoma ari kumwe n'abaturage ibihumbi birenga 10. Yimika abayobozi ku butaka bambaye Kisekedi. Ubusa ntibizarangira ari Kisekedi bafashe guha mikono. Oya, wenda afite aho yahungira birashoboka. Oya, nahunga we bazahita bamufata bitasabye mandadari. Ubundi bamuzanire nanga ubwo ati mukoze icyo ushaka. Byiza cyane, ndumva ingingo twanayivaho tukajya ku yindi. Yego, tujye kuri iriya yindi. Ingingo yindi dushaka kujyaho iravuga iti Afurika y'Epfo yashyizeho icyunamo mu gihe abo bunamira batarabasha kubakura Igoma. Ibi bimeze bite? Bwana Sentama, Afurika y'Epfo yemeye ko igomba gukura ingabo zayo muri Congo. Ikabacyura. Uyu mugabo yabivuze, inzira bizacamo niyo ntazi. Muri disikuru yabikomojeho, inzira bizacamo niyo ntazi. Ari byo mu kanya twanavugagaho. Ariko byose gutegura iki cyunamo ni ugushaka kwikiza abaturage. Kubera ko gutegura icyunamo imirambo utarayizana bisa nkaho nta n'icyizere ufite cy'uko yaza. Gusa
uramutse ukeneye ko uyibona bigusaba guca bugufi ukemera ibyo wabwiwe. yego Ibi perezida Ramaphosa yabitangaje kuri wa gatandatu z'ukwezi kwa kabiri 2025 ubwo yagezaga ku banyafurika y'Epfo uko igihugu gihagaze. Yatangiye yibutsa abateraniye mu nteko ishinga amategeko ko bari aho kubwo kunamira abasirikare bari mu butumwa bwo kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ari nako asoma amazina yabo. Acyabyita kugarura amahoro, yagize ati: nyakubahwa perezida w'inteko ishinga amategeko, wakoze kudufasha guha icyubahiro izi ntwari, ndetse nategetse ko ibendera ry'igihugu rimanurwa kugeza mu cya kabiri. Mu kubaha izi ntwari bizamara icyumweru kizatangira ku wa 7 Gashyantare ko kwezi kwa kabiri 2025 mu gitondo. Perezida Ramaphosa yavuze abo basirikare bari kumwe n'abandi yavuze ko abo basirikare bari kumwe n'abandi bo mu muryango wa SADC baburiye ubuzima mu bikorwa byo kurinda no kubungabunga uburenganzira bw'abanyekongo. Urumva ko baracyarigoma. Umve noneho inkuru irakomeza akitsa kuri ayo magambo yo kurinda abaturage ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Abagize inteko ishinga amategeko ya Afurika y'Epfo bazamuye amajwi bavuza induru, na cyane ko bamaze iminsi bagaragaza ko badashyigikiye iby'ubu butumwa bwo kurinda amahoro muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bwana Senami, iyo perezida ageze aho avuga bakamuca mu ijambo bakamuvugiramo bamuvugiriza induru, ari abantu bakuru, ari abadepite, biba byakomeye cyane. None Mushakamba, Karame, kuba bimeze bitya hakaba hakirimo ibibazo bishobora gutuma iriya mibiri idacyurwa, yemwe na ba bandi bakomeretse, twitega iki? Biraza kugira ingaruka ki kuri buriya butegetsi bwa Ramaphosa? ubwo Ramaphosa yabikomojeho rero ko agomba kubacyura. Yego. Kandi uribuka ko Malawi yamaze kwemera ko izacyura abasirikare bayo, yavuze ngo bakugweyo vuba. Yego. Tanzania yo nabonye ibintu byayo bikora bucece, kandi ni ngombwa Samia Suluhu agomba kwirinda ko bijya hanze, kuko vuba aha nawe hari amatora. Yego. Kandi arebye n'aba abanyatanzania rwose ntibamureba irihumye. Yego. Niyo mpamvu agomba kubitwara mu buryo bushoboka bwatuma bitamenyekana. Yego. Ntibice igikuba mu gihugu cyabo. Ariko ngira ngo ababuriye abasirikare hariya bamwe gusa, ngira ngo ni hafi ya bose, kuko nabonye n'u Burundi n'uyu mwaka ni umwaka utaha. N'u Burundi biri vuba. Biri vuba, ngira ni umwaka utaha cyangwa n'uyu nguyu. Ni umwaka, byashoboka hagati aho ngaho, ntabwo byasaba ko nongera gukora checking. Yego. Uyu mugabo rero yakomoje kuko agomba kubacyura, nubwo uburyo agomba kubacyuramo butatigeze busobanura. Yego. Ariko ikiriho ni kimwe. Yego. Nta bundi buryo ashobora gukoresha usibye guca bugufi. nta n'indi nzira Mushakamba, reka burya ugufiteho imbaraga, kuvuga ubuzima bwa bariya bantu be ni ikintu gikomeye. Kugira ngo bavane hariya imbaraga ntibyakunda, kuko imbaraga yagerageje kuzana inshuro zingahe, ngira ngo urabona ibimaze kuzibaho. Kandi atarabavana hariya ntacyo kuvuga afite. Nta n'ijambo yagira, ahubwo byamuteranya n'abantu be. Niba perezida ajya imbere y'inteko ikamuha induru, aramutse yagiye none imbere y'abaturage bamutera amabuye cyane. Urumva rero nta jambo yagira, ntacyo yagira cyo kuvuga, n'icyo yagerageza kuvuga ntabwo wamwumva. Yego. ushobora kumwumva. Hagati aho hari n'itangazo rihari ryo muri Afurika y'Epfo. Ndumva rihari, harya wari mpari. Yego.
ndebe ko rihari turisome. ni itangazo rigufi ariko nabonye rimeze nk'iryo kwisegura ko bari bemeye ko bazazana bariya abasirikare kuri wa munsi wo kuwa gatatu indege zikagwa i Burundi. yego, hari n'abavugaga ngo niba ngo biciye muri ndahita mbihuza na Kayikwamba bagiye gutakamba mu Bubiligi ngo bamufashe ngo banafatira u Rwanda ibihano, ariko ngo European Union ikaba Ububiligi bukaba bwavuze ngo hari ikindi gihugu cyo mu cy'Uburayi kijya kibyitambika kigatuma u Rwanda rudafatirwa ibihano. Ariko mu byo ngo babemereye ngo bagiye gukora ibishoboka barebe ko ngo ikibuga cy'indege cya Goma cyakora, ngo na rada cyangwa se niba ndabyita ubwirinzi bw'ikirere butuma iki kirere ubwo kirimo na Goma kidakora neza cyangwa kitakinjirirwa. Ariko ngira ngo izi ni inzozi zitazarotorwa kuko byose ni paka M23 kugira ngo mu byo basubijwe babwiye ko batigeze bemeza, ntabwo bigeze bemeza umuryango w'ubumwe bw'Uburayi. kuwemeza ni ukuvuga ni kuhagiye hamya zifatika. iyo amarira yabo yabaye yaranzwe. yego, ubwo wenda ikindi ahangaha turebye nk'amakuru asohotse kugera avuga ko perezida wa Afurika y'Epfo Cyril Ramaphosa yaciye amarenga ko ingabo z'iki gihugu ziri mu butumwa bw'amahoro muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zishobora gutaha. anatangaza ko ashyigikiye ibiganiro bya Rwanda. Perezida Ramaphosa yabigarutseho kuri gatandatu kuri tariki 6 z'ukwa kabiri 2025 yagezaga ku baturage ba Afurika y'Epfo uko iki gihugu gihagaze mu nzego zitandukanye. Itangazo rero naryo turigiyeho naryo ngira ngo riri kure yaho, reka twumve. Ngiri ni itangazo rigufi, ni itangazo rigenewe abanyamakuru. Rigenewe abanyamakuru ryasohotse uyu munsi. Yego. Riravuga riti update on the repatriation of the deceased members of the SANDF from the Democratic Republic of Congo. Amakuru agezweho ajyanye no gucyura imibiri ya bamwe mu bari bagize ingabo za SANDF za Afurika y'Epfo zari mu butumwa hariya bwa SAMIDRC muri Congo. Ko imibiri ku bijyanye no gucyura imibiri yabo ari iwabo ikajya gushyingurwa mu cyubahiro. Avuga ati as stated by the chief of the South African National Defense Force, General Zani Mafwanya, to the Joint Standing Committee on Defense and Military Veterans, that the remains of our foreign members and those injured in Goma will be repatriated on Wednesday, 5th February 2025. Nk'uko byari byaravuzwe, byari byaravuzwe n'umukuru wa etamajoro y'ingabo za Afurika y'Epfo witwa General Ruzani Mafwanya. Yego. Aho yabibwiraga inama ihuriweho ya komite
y'ubwirinzi n'abavuye ku rugerero yego ko imibiri y'abasirikare bacu ubwo bamubazaga ati bazaza ejo n'abasirikare bacu hano nivuga imibiri y'abasirikare bapfuye bavuye ku rugamba bavuye ku rugamba ni ukuvuga ntabwo barimo babungabunga amahoro yego bavuye ku rugamba noneho n'abakomeretse muri Goma ko bazazanwa mu gihugu muri Afurika y'Epfo ku tariki 5 z'ukwa kabiri 2025 ikindi gika gikurikiyeho kiravuga ngo all administrative processes were ariko yabeshye mushakamba aka kantu uze kumva ntabwo kwaburarega ntabwo bakiburira ariko umugabo azi kubeshya impuza zose twarazishunguraga tugasangamo ibinyoma ni kuvuga iyaba izi processes zose ko hano aravuga ngo all administrative processes were completed and handed over to the United States, to the United Nations. Ngo inzira zose zigomba gucamo zarakusanyijwe zaruzujwe zirakusanywa zishyikirizwa umuryango w'abibumbye mushakamba izi nzira zuzuzwa abadepite bakabaye babaza ntibishoboka baba babaza iki umugabo rero n'ikibeshya umuhanga arega hari ikintu kimwe ari gushaka kwitwaza arashaka kugaragaza ko abapfuye muri buriya butumwa nabo gushaka kuba yabishyira ngo mu muryango w'abibumbye ariko urabizi ko MONUSCO nayo icyitwa ikirere bayibwiye ko ntaho ihuriye nacyo irahambira imisambi isetse kandi uyu munsi babujije ko kuba abasirikare ba SADC ba Afurika y'Epfo bari muri SADC bahura n'abo muri n'Afurika y'Epfo bari muri MONUSCO baratambuka bagasanga M23 tayari bakabura aho baca n'aho bajya ukurikije amagambo yavugiwe mu kiganiro uyu mugabo yavuze w'Afurika y'Epfo uko byagenda kose araza guca bugufi ubundi abasirikare batahuke abari mu kiriyo bakora ikiriyo bafite n'imirambo bitabaye ibyo uyu mugabo bazamutera amabuye cyane reka dusoze ariko ntabwo twagigatana neza ngo tuhavuge igatana turahagera reka ndimo ndabona bitoroshye ibyaho ntabwo byoroshye ndabona n'itangazo risohotse rya bahe ry'uruhe ruhande itangazo simbizi nibwo nabibona ryasinwaho nande ndebe ko hari imitwe isigaye iri muri Afurika mushakamba hari imitwe rwose muri Afurika imitwe yo ni myinshi twese turaza kuri nyuramo ariko icyo mbona ni Binyaburundi ubwo sosiyete ditabara ntabwo ari ditabara shakamba sekundeba Celestin Manirakiza President and the Supreme Command of PDLF abisezerano rero ntabwo
ngira ngo ubu si ngombwa ko tubatsindaho twe twivugira amakuru ariko turaza kurivuga naho nta makuru niyere kigaragara kuko hari n'abigira imitwe kubera ko biba byashyushye nari guhaye turaza kurivugaho hagati aho ndabona hari alerte Lawrence Kanyuka atanze reka turayigarukaho reka nguhe iyi alerte ya Lawrence Kanyuka kuko ngira ngo amakuru yacu cyane twibanda mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo buriya usibye kuba Burundi bwaraje kwinjira mu ntambara itabureba baje kurwanya M23 iyo mitwe nayo yego dushobora kuyivugaho ariko ntabwo dushishikaje cyane yego ntabwo dushishikaje cyane icyo dushishikaje ni icyagarura amahoro hariya abaturage bagataha impunzi zigatahuka yego abantu bakabaho banezerewe nta n'umwe uri mu buhunzi nta n'umwe ubayeho nabi abarwanira ukuri bagatsinda reba alerte yakugezeho kugira ngo twumve AFC M23 ubu kano kanya iri gutangaza iki kuko mu Burundi umutwe uzwi ni Red Tabara n'undi niba ari FNL niba ari FRN nabonye kubitandukanya rimwe na rimwe birananira undi ukaba iyo mitwe ibiri niyo ihari indi neva nawe ubwo ashobora guhimba imitwe cyane ko nabonye ari yagiye hanze ashobora guhimba imitwe ndabona intare rute yego bya bintu nibyo mushakamo wahoze ubihakana nabyo ndabibonamo bimwe byaba abantu nakubwiraga barashwe amazu yashenywe bamwe banyabibwe ko turaza kubigarukaho hano turaza kubigarukaho noneho reka ndabihuza reka turangize ibyo muri Afurika y'Epfo hasigaye umurongo umwe ngo the United Nations planned movement for the repatriation of the deceased out of the combat zone has been delayed. Ukuvuga arabeshye ariko umugabo azi inyama azi inyama ntibyabura ahubwo baravuga ngo umuryango w'ubumwe Loni uramurikiye yego ngo Loni yateganyije uburyo iriya mibiri izagera iriya mibiri na bariya bakomeretse izavanwayo ikavanwa ahari intambara ukuvuga ngo the United Nations planned the movement for the repatriation of deceased out of the combat zone has been delayed. Uvuga ukurikije iyi nyandiko umuryango wa Loni wateganyijwe uburyo iyi mibiri n'aba bakomeretse bazavanwa mu karere kaberamo k'imirwano barabyikuye noneho ni Loni izabakuriraho iriya mibiri ikabakuriramo n'abakomeretse iyo Loni nayo nibanze igihe noneho turaza gusanga aho bivuguruzanya turaza gusanga muri iri tangazo ushyikirije iya alerte ya Lawrence Kanyuka iyi Loni nayo hari ibyirimo gushinga yego bishobora gukomeza ibingibi byo gutwara imibiri y'abantu bigatuma kiriya kibazo cya Ramaphosa kiba ikibazo gikomeye na MONUSCO nayo baraje bayihambirize tuhita turigiyeho kuri iri tangazo reka tujyemo reka turebe ririya rya Kanyuka irindi rya Afurika y'Epfo ryarangiye irya Afurika y'Epfo si ryarangiye se byarangije yego
reka tujye kwa Lawrence Kanyuka. Lawrence Kanyuka ati ndabona bimaze isaha. Nous alertons le public sur les activités criminelles de la MONUSCO à Goma. Ati turamenyesha turatangariza abantu bose ibikorwa bigize ibyaha bikorwa na MONUSCO i Goma. Yego. Noneho rero reka turebe ibyo byaha ni ibihe. Ibyaha ni uko hano baravuga ngo elle a libéré 100 éléments des FARDC et des FDLR armés dans la ville pour massacrer des civils. Iyi MONUSCO bamwe bari bagiye barambika intwaro. Hari abakiri muri MONUSCO reka ni nka bya nka wa mujenerali. MONUSCO rero ngo barabarekuye ibaha intwaro. Noneho bajya kwica abasivili. Bajya kwica abasivili mu mujyi wa Goma. Ikibyo rero kubarekura bakajya kwica abasivili. Iki nacyo ni icyaha. Yego. Bagakomeza bati nous avons capturé 5 d'entre eux, 3 FARDC, 2 FDLR, en possession de 4 fusils et 3 grenades. Muri abo barekuye 100. Twamaze gufatamo 5. Yego. Muri abo 5 harimo aba FARDC 3, harimo aba FDLR 2, noneho bafite intwaro 4, imbunda, bakagira n'amagrenade 3. Turumva rero ko iki ni icyaha cya MONUSCO. Itangazo rero rigakomeza. Ni ebyiri, iyi yari iya kabiri ije nyuma, ariko hari indi yari yabanje. Ngira ngo kuri iyi ngiyi umaze gusoma, birashoboka ko hashobora kubaho ihangana rikomeye rya MONUSCO na M23 mu mujyi wa Goma. Icyo nakubwiraga, barabahambiriza uko byagenda kose, kuko ubundi mu mategeko nta mikoranire iba hagati y'abitwa inyeshyamba na MONUSCO. Bishatse kubaho kano kanya bashobora kubafungira amazi n'umuriro, bakabasigira inzira imwe bashobora kunyuramo bonyine bagenda, bagatwara ibyo bashaka, bakababwira ati mutware ibi mu bisige. Nibyo nakubwiraga, kuba uriya mugabo Afurika y'Epfo avuga ko aka kazi kazakorwa n'umuryango w'abibumbye, nawo watangiye gukemangwa, bityo bikaba bishobora kubangamira ibi ngibi umuryango w'abibumbye bashobora gukorera Afurika y'Epfo. Ubu arebite niba uriya mugabo wayirebye Ramaphosa none arahita araba imbeba iguye mu mazi. Yego. Dore rero bimwe nakubwiraga, l'AFC informe le public que l'avion de chasse Sukhoi 25 des FARDC a bombardé la zone densément peuplée de Nyabibwe et ses environs, tuant 4 civils dont un nourrisson. AFC yamenyesha abaturage ko indege y'intambara mu bwoko bwa Sukhoi 25 ya FARDC yateye ibisasu mu gace gatuwe cyane ka Nyabibwe. Yego. N'ahakikije. Akaba yishe abantu 4, muri abo bantu 4 hakaba harimo uruhinja. Birumvikana.
noneho hepfo ni ririya rigaruka ariko mushakamba urebye ufungure neza hasi hasohotse itangazo kuko turimenyereye risohoka muri M23 rero ni rimwe ry'ejo ry'abayobozi ni ry'ejo nabifunguye neza ndabireba noneho rero ibi byo kurasa inyabibwe yego amakuru ndafitiye gihamya icyo atangaza bishobora kuba byangije wenda nabyo nabivuga yego sinzi niba ari byo ariko birihwihwiswa ko byaba bimeze bityo ngo bilan provisoire de la bombe larguée par l'avion de chasse des FARDC ce jeudi 6 février 2025 à 9h35 dans la cité de Nyabibwe. Ibyangijwe ni umubare w'agateganyo w'ibyangijwe na bombe zatewe n'indege ya FARDC igisirikare kuri uyu wa kane tariki 6 z'ukwa kabiri 2024 isaa 3:35 mu mujyi wa Nyabibwe. Yego. La bombe larguée par les FARDC à partir de l'avion de chasse des FARDC est tombée dans l'avenue Emery Patrice Lumumba. Kuvuga iyo bombe yaguye mu gace muri avenue ni nk'umuhanda umuhanda ariko umuhanda utuwe ukikijwe n'amazu yitiriwe Emery Patrice Lumumba. Mbega ahangaha bari bakibara abantu 3 bapfuye ariko hariya tubonye ko bari batangaza bije nyuma ibi byaje mbere hariya baravuga 4 ariko hano baravuga 3 banavuga n'amazina yabo bavuga witwa Baraka Nzamurambaho Dani n'abana be 2 noneho byangiza n'insinga 3 z'amashanyarazi yego SNL nuko hano twavugaga electrogaz yego rero insinga nazo zacitse bivuga ngo abo zahaga amashanyarazi zagaburiraga bashobora kutayabona birumvikana noneho maison de truite amazu yangijwe yashenywe n'iriya bombe hari inzu ya Elia Biranga hari ya Babatege iyo witwa Desire na Bangere hari iyo witwa Uriti Marimingi ni 4 Theophile Mushema cyangwa se Musema yego ni 5 Kayitolea abo ni 6 Makayabo 7 abo ni amazu yabo yasenyutse Baba Nadine Mushema Prof Mujombo Madame Moro Shaba Adventiste Amari Kazeru Maison du réseau de structures communautaires n'inzu y'inzego z'abaturage iyo witwa Murume Mudende Esther hari witwa Olivier Ngwasi hari witwa Daudi Karuvanti hari witwa Pendo Bantuzeko hari witwa Bisurusuru wihangana amazina ntabwo amazina umuntu atamenyereye kuyavuga ntabwo biba byoroshye yego Bisurusuru hari witwa Elia Nyamushi hari witwa Paulo Murera hari witwa Janti Rugango
hari uwitwa Sami Murengero, hari uwitwa Birindwa Kakira, hari uwitwa Bahati Rudunge, hari uwitwa Suleimani Bidaheka, hari uwitwa Fisto Bidaheka, nahuje amazina abona hari icyo bahuriyeho, hari uwitwa Dawudi Nabushana, hari uwitwa Arthur Chaziga, hari uwitwa Mama Odette. Ni benshi ariko urutonde ngiye kururangiza. Hari Kwenyera Jabu Mushema Alikuwaka Anapanga, aho ukubona kuvuga aho Rajabu Mushema yahoze acumbitse akodesha. Hari uwitwa Desire na Bangere, hari uwitwa Akiri Joashe, hari uwitwa Diego, hari uwitwa Destin Chiburi, hari uwitwa Katarina Mukamurengero. Ni abantu 36, ariko hepfo bakavuga bati zishobora kugera kuri 40, wenda ntabwo batararangira kuzibarura. Kugeza inzu rero umubwire leta ishaka abantu yarangiza ikabasenyera akagenda. Birumvikana. Iyi leta ni umujinya. Yego. Urumva babonaga bari Goma bari kubyina, ntibashobora kugera i Goma ngo bateshe umutwe. Yego. Bahitamo kuvuga ngo reka duce muri Monisco, ariko arekura izi FDL n'izi nozo zikaba zatesha umutwe, ariko biranga. Bati reka noneho duhamagare dufate indege tujye kurasa aho bishoboka, aho dushobora kugera. Ariko ngira ngo ibi baraza kubyishyura. Baraza kubyishyura buriya aho barasira, urumva barasira kuri kiriya kibuga, ikivamo barabamenyesha kuri kiriya kibuga bagende, kuko umuturage wa M23 ni ntakorwaho. Ni ntukoreho kabisa. Twagana ku musozo ariko abantu bakamenya ngo Katana yafashwe. Ubwo bivuze ngo n'ikibuga cy'indege ikindi dushobora kumva Tombe, kuko nicyo nyirabayazana, kuko niho haturuka biriya bisasu byangije ibi byose. Ngira ngo uko biha kurwana kwabo niko biteza ibibazo birenze ibyo batekereza cyane. Ubwo uraza kumva byakomeye, reka tutegereze tutege amaso tubyumve cyane. Iyo wumva mu kaza nk'uko kaminuza zifunze nuko baba bafite icyo bikanda. Hajya kaminuza yafunze twayivuze. Kaminuza ntabwo ari kaminuza, ni kaminuza zo muri Bukavu. Itangazo twabonye n'igihe nabonye amatangazo menshi mushakamba niyo njyamo cyane, reka nyavuge ko hari ahantu n'abandi. Yego urahazi bihagije. Nanjye nanigiye, hari n'iryo nigiyemo nabonye naryo ryafunze. Nabonye hafunze iyo bita Institut Supérieur de Technique Médicale de Bukavu, ishuri rikuru ry'ubuvuzi bw'abantu. Hafunga irindi riri munsi yaryo n'abiri iyo umanutse hepfo gake ukambukiranya umuhanda. Andi abiri, hari kaminuza ebyiri, hari ishuri rikuru ryo bita ISDR ni Institut Supérieur de Développement Rural. Hari n'abantu benshi nzi n'aha bakora n'aha bahingiye. Ishuri ryiza cyane baryita ISDR, iryo mu magambo ahinnye ni ISDR. Noneho ryafunze naryo ko riri hepfo ya Eastern. Iruhande rwaryo neza ko biregeranye. Sinzi uburyo navuga byegeranye, wenda nk'abantu babaye nk'Inyanza. Abantu babaye nk'Inyanza babashe kuba bazi ishuri rya Kristerwa. Yego. Uburyo rifatanye n'aya mashuri ishuri nka Saint-Esprit. Saint-Esprit hari ahantu hoya ari Saint-Esprit. Urabona
iriya nzu hasi ugeze imbere ya kiliziya. ntazi gutyo sinahabaye. Reka tubwire abantu barumva uko amashuri afatanye, reka tubwire abantu barumva uko amashuri afatanye. Yego. Christ-Roi hari ishuri bifatanye, ushobora gusohoka muri Christ-Roi uhurira hariya mu kibuga, mu ruhande rw'ibumoso ugisohoka hari ishuri winjirira aho ngaho ku kibuga. Yego. Ubwo rero ni nka kuriya Yudere na n'irindi byitwa Cité Catholique de Bukavu, ayo yombi yafunze. Yego. Urumva rero ko kaminuza zimwe zifunga, kandi ubwo harimo n'andi menshi nayo ushobora gusanga yarafunze nubwo tutabonye amatangazo yayo. Oya nk'uko wabivuze Bukavu iririwe ntiyaye na ISP Bukavu yarafunze. Nabonye ISP Bukavu ni ishuri rikuru nderabarezi, ni nk'uko mu Rwanda bavuga ki. Yego. Nayo yafunze, nabonye itangazo muri kaminuza zigeze muri enye. Urumva rero ko n'andi ntabwo ari busigare. Ubu rero Bukavu ni ikintu cy'ubwoba mushakamba, ariko iri tangazo ariko ntacyo twarivuzeho ry'abarundi. Reka tubanze tumenye uriya mutwe wari wo. Yego. Gukorera ubushakashatsi tumenye ni umutwe ugamije iki n'iki, mbere yo kurivugaho, kuko urabizi hari ukuntu havuka n'imitwe itazwi cyangwa se ugasanga ni imitwe ya propaganda. Ndabona banditse bahaye kopi Evariste Ndayishimiye perezida, ariko ubwo sinzobandikiye abona ari nk'itangazo. Ushobora no gusanga ari imitwe ya Ndayishimiye yahimbye umutwe utabaho kugira ngo ace mu bice, kugira akunda arebe ko yagera ku ntego ze, kuko wabonye ko kubogoza kwe kutoroshye rwose. Rero twasoza mushaka. Yego, twasoza Bwana Sentama. Yego. Twasoza twibutsa ibintu by'ingenzi twaganiriyeho eshatu. Yego. Goma byari ibyishimo bisendereye mu baturage na M23, AFC muri stade de l'Unité, ni ukuvuga stade y'ubumwe. 23 yafashe Gatana ni muri Kivu y'Amajyepfo, hafi cyane pe, hafi cyane ya Bukavu. Hanegereye noneho birenzeho ikibuga cy'indege cya Kavumu. Rero ni ubwoba muri Bukavu. Ikindi, Afurika y'Epfo yashyizeho icyunamo mu gihe abo yunamira batarabasha kugezwa hariya muri kiriya gihugu. Turabashimiye rero abakunzi bacu, turabashimiye cyane. Bakoze kudukurikira, ariko bajya bibuka gukanda subscribe abatarayikanda, bakande like, kandwa rimwe kuri buri makuru, buri nkuru. Share, subscribe igakandwa rimwe rizima, share igakandwa inshuro zingana n'abantu ushaka gusangiza amakuru. Kandi tunabasaba ngo batwandikire babinyujije muri comments, uko ibitekerezo badushyikirije birushaho kutwubaka. Ijoro rihire rero kuri twese, ku bakunzi bacu no kuri twe ubwacu. Mushakamba, ijoro rihire, mikorone yawe. Urakoze cyane Bwana Sentama. Bari badukurikiye bose turabashimiye, bakomeze bagubwe neza, kandi twihanganishije abantu babuze ababo kubera ubwicanyi bwakozwe n'indege za FARDC i Nyabibwe. Imana ikomeze ibarinde.